Mpereza iyo telefone nisomere za nkuru za TheRwandan.com. Ese ugira ngo ni inkuru za TheRwandan.com gusa? Handitse n'akandi kantu gashyashya. Akanyarira-jisho. Akanyarajisho. Ni ikiganiro cya TheRwandan.com. Maderena asize telefone ye. Yewe we, reka nyifate. Ejo yarantutse ngo ndimo ndahamagara cyane, kandi umuntu utanyitayeho wanga kunyitaba, henga nze noneho muhamagare nyimwibye. Agiye gusoroma ibisusa hariya hepfo mu kwa mukecuru. Reka mpite nsoroma nanjye nyitelefona vuba vuba, arasanga ntabwo abimenye, ntabwo abimenye. Iyi telefone se kandi ni iyande yaherwa na 37? Ni iya wa muturanyi wawe wa Rokadiya. Iyi ni iya Maderena. Ubu ni Rokadiya umuhamagara, yaba ntayo nitaba. Ubu se yongeye kunkururukaho? Iyi se kandi arasubiriye, kandi arongera arampamagaye. Agasuzuguro kawe ariko nanga. Reka nyikupe ni mbere nkomeza kwisubiramo indirimbo zanjye. Yo, iracitse atayitabye koko. Ubu se Mana, ndabigenza nte? Ariko icyampa Imana Diana akazongera kunyitaba koko tugasubirana, ntabwo nazongera kumwivumburaho. Ubu koko nazakuraho umugabo ko abagabo babuze, kandi yari umuntu nihinjarikira gukomoza akemera. None koko ubu nabikoreye iki koko kumwivumburaho? Icyampa Imana ikambabarira nanyitaba. Ndashimira Imana gusa kubona ko n'ubundi nivumburiye ubusa. Abagabo ko babuze se, ubu nzahera kwishyiga nta bagabo mfite rwose. Abagabo banze kurongora ngo ubukene bwarateye. Ubu se nzahera kwishyiga koko? Nzahera kwishyiga koko? Reka nkore ikimenyetso cy'umusaraba, nongere mpamagare rimwe, ndebe Vianney ibyo ankoreye rwose, ko noneho yakwitaba. Mana, numbabarira telefoni Vianney akayitaba rwose, nzakubura ku kiliziya icyumweru cyose ntaruhuka buri gitondo. Ikindi, nzatorera wa mukecuru wo mu gahinga yamuragiye inkwi, kubera ko ari ikimuga kandi ari n'inshike. Nzamutorera inkwi nawe icyumweru cyose. Ariko ngize Imana Vianney akanyitaba, Mana, nicyo kintu nguhigiye. Ikindi, nk'uyu mubyara wanjye nashakaga kwiyomekaho, ko namaze kumenya n'amakuru ya wa mwene wacu wamufashaga, ko nawe afashwa nk'abandi kandi afite amaboko, ariko kubera ubunyanda ngo igihugu ni icy'abata. Ubu si igihugu ni icyacu, ibyo byamutunga. Mubyara wacu uwo wamufashaga, mwene wacu, nawe umuryango yarahungishije abana be n'umugore, asigaye wenyine. Ubu se niba mureba nabi, azongera gukuraho ibyo yafashishaga abandi nawe ubwo atariho ku nkeke? Wese aramara kangahe atanyarukiyeho yohereje abe? Ubwo Felicien azaba agifashwa n'iki? Naho Vianney we ko yanampingira se cyangwa akampagasiriza, ariko nkabaho. Imana Nyagasani, Dawe uri mu ijuru, umbabarire unyumve. Reka mufate da, numve byambwira, ubundi byamukura inzira ku muriro. Allo? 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 Uraho neza, Viya? Ndakumva. Uraho neza, Viya? Ndaho. None se Viya, amakuru? Ni meza. Viya, ko nari nakubuze koko kutitabaga? None mbwira, uri kunshakira iki? Viya, ndagushaka ni ukuri, ndagushaka ni ukuri. Mfite umuntu wakuntumyeho, Viya. Inde wakuntumye yose ubwo? Ni umuntu wakuntumyeho rwose, ni ubutumwa kandi bukureba rwose. Uyu nyiri telefone se? Oya. Ni ubutumwa? Ni umuntu ukuntumyeho ngo ngushake nkubwire ubutumwa bwawe. Ahubwo mbwira niba udashaka kubwumva, aho uri nkabukubwira se, Viya? Ntabwo wabumbwira kuri telefone? Oya, ni ubutumwa bwawe bwo kukubwira aho nkubona. Mbwira niba nakubona nkabuguha, nta kindi. Ubwo ari undi muntu. Ntacyo, ngwino ubumbwire. Nicaye hahandi munsi ya cya giti nkunda gusubiramo indirimbo zanjye, hamwe habamo ibinyoni byinshi. Reka nze nkurebe, Viya. Ntacyo. Ye ha ye ye. Umujinya mwiza we, bakwangura tungo ryanjye. Mujinya mwiza we. Nucuza 12, nzagura amabati. Iki. Uraho neza, viya? Ndi hano. Hobe hobe, viya. Ah, hobe hobe bitera ibiyo. Kuvuga nabi, viya. Ariko se reka navugaga neza ngo ntume iwanyu. Nagutumaga iwacu se ngo havuge byiza? Habaga byiza se ntakuye mwiza? Wahakuraga mwiza se wakoye nziza? Nakwaga nziza se ngo nzayikamirwe? Ariko viya, kunjomba ibikwasi. Kazi kawe, wihangane. None se viya, ubu koko kuri mumbwira nabi kandi n'umuntu wakuntumyeho ari hafi aha kutugeraho, ko ari hafi aha rwose, ubu nasanga unjomba ibikwasi? Wambwiye ko ufite ubutumwa unzaniye. Eh. Ninde wagutumye? Umuntu wantumye rero ari hafi aha rwose. Hehe se? Ubu nta maso mfite? Ntawe ureba mbese? Tandutse. Ari hafi aha, nyamara sinzi impamvu udafite amaso areba neza. Mubwire rero, nyibwirire niba mwazanye. Oya, yantumye ko ari njye umuvugira, viya. Ngaho rero muvugire. Ari hehe? Erega viya, tutagiye kure, burya umutima wanjye niwo wantumye, viya. Ha, reka ye, amahera aragushira umutima se. Ubwira, umbwire cyangwa uvuge ubwo butumwa. Viya, ni ukuri ni umutima wanjye wantumye. Uvugire se. Kuko umutima wanjye wasanze wanyigishije neza, nsanga sinshobora kubaho ntakubona, viya. Ntabwo nshobora kubaho ntahura nawe. Urambonye rero. Nawe ubeho. Viya, umva rero, ni ukuri. Ndakunda. Ndagusaba ibintu ibi bibiri. Niba mbifite binsabe. Umubano w'abavandimwe, byibura sinzakubure, nzajye nkubona, duhure, tuganire ubuzima busanzwe, dutandukane, cyangwa se Ikindi? Ikindi ni ukugira ngo niba byashoboka dukomeze umubano twari dufite mbere. Hari ikindi? Nta kindi, ibyo bibiri wowe uramuhitiramo icyo wumva kikuri ku mutima. Mwese rukadi. Hajya bisubiremo. Ndifuza kuba nagirana nawe umubano wa kivandimwe, nkazajya ngushaka, nkagusura, tukaganira. Reka ngusubize rero kuri icyo. Rukadiya, ntacyo dupfa, ntabwo ntacyo wankoshereje, ntacyo nagukoshereje. Tuzajya duhura tuganire. Nta kibazo. Yego, ni ukuri. Gusa rero nanjye hari icyo nshaka kwisabira. Hari imikino tureka, iyo mikino, hari imikino nshaka ko tureka. Iyi heviya? Tujye tuganira, umenye ikindakaza, nanjye menye icyakurakaza. Ikindakaza ukirinde, ikikurakaza nkirinde. Ni ukuvuga ngo Yego, viya. muri iki gihugu dufite amateka yatugizeho ingaruka. Niba ujya mu cyunamo nkakuba hafi, ntabwo ari uko njye nakwiciye. Yego, viya. Ahubwo ni uko mba ngira ngo nawe cya kibazo ufite ntube hafi. Nanjye rero hari ibyo nanyuzemo. Kumbwira ngo baza ngo bene wacu bagaruka babafunze amapingu, ntibase kugira ngo icyo kintu kiranshimisha. Ibyo ni ukuri Nanjye rwose. wagombye kubyumva, ukumva akabaro kanjye nk'uko nawe numva akawe. Kuko naracumuye. Urabona muri Kongo bara ni bene wacu bavayo nk'uko nawe twagiye tuvayo. Niba rero ibyo bije, si twe, ntabwo aribyo twabyikoreye. Ni amateka. Tuba tugomba rero kubyumva kimwe. Ikindi rero kikakubabaza nk'uko nawe kikuriho kimbabaza. Ni ukuri koko ariko. Nta kibazo. None rero, viya, Ndakumva. uzi ko mperutse kurota? Nararose ndota uri mu nsobera za nkuru za Rwanda, ni ariko ndavuga nti noneho izi nzozi nzi rose zivuye he? Gusinzira muri bitotsi. Nkangutse ndavuga nti: "Se none Viyana ndamukura he wazinsomeye ko namubuze?" Niko guhindukira nkibwira ngo reka ngushake Viya. Izo byibura zo ujya unsomera izo nkuru za The Rwanda niko. Izo nzozi zo henda waba uzikabya. Telefone ndayifite. Aho se gerageza unsomere za nkuru za The Rwanda ni koko. Kanze ndebe. .com. None se ubutumwa bwarangiye cyangwa hari ikindi uri bumbwire? Baza usomere izo nkuru. Kangusomere. Inkuru rero ndabona nzigezeho. Iya mbere ngiye kureba ni iyi yo kuwa 6 z'ukwa 5 2021 kuri Rwanda.com. Mwanditsi aravuga ngo: "Banyahe abafashwe bambaye imipira isaba ubutabera, ntawe uzi amaherezo yabo." Imipira ki? Isaba ubutabera. Dore byanditse, biravuga ngo: "Mu Rwanda, urubanza rw'imiryango igera kuri 27 ituye mu murenge wa Nyarutarama mu mujyi wa Kigali ntirwabaye. Umucamanza yasabye impande zombi gushaka umuhuza." Umuhuza w'iki? Umuhuza w'umuturage na leta? Ya, niko bimeze. Ntawe uburana n'umuhamba. Yego nyine. Baraburana ibibazo by'imitungo yabo, bagasaba guhabwa ubutabera. Gusa na mbere y'uko urubanza ruba, hari bamwe mu baturage bafunzwe n'inzego z'umutekano. Itangazamakuru naryo ntiryorohewe muri uru rubanza. Bivuga. Nyine urumva itangazamakuru ntabwo ryorohewe kuko nta bwisanzure. Ariko ndabivuga, aba banyamakuru rwose muri iki gihugu Inkuru ya kabiri. bameze nk'abiyanga. Nyuma yo gufata abo muri Banyahe, polisi yashatse gufata Eric bagira ubusa. Erega. Ni inkuru yo kuri 3 z'ukwa 5 2021 kuri therwanda.com. Si ibyo by'abanyamakuru navugaga? Ntabwo leta ibishaka ko babivuga. Nk'uko bimeze, reka twikomeze kuri iya gatatu kuri therwanda.com ku itariki ya 7 z'ukwa 5 2021. Hari inkuru ivuga ngo: "Bamwe mu baturage ba Banyahe, abaturage baravuga uko byagenze." Iyi nkuru ni iy'amajwi. Abo nabo barihiga. Abo bisobanura uko Ubu ni byagenze. amajwi, nta mayinite nifite. Bigeze abanyamakuru baraza. Dore ikurikira. Inkuru ikurikira ku itariki 3 z'ukwa 5 2021 kuri therwanda.com iravuga ngo: "Abaharanira uburenganzira bwa muntu baramagana amasezerano yo kohereza mu Rwanda abantu basaba Denmark ubuhungiro." Abo bantu ni bande se? Nyine muri Denmark baravuga ngo ababasaba ubuhungiro babajyane mu Rwanda, bajye bakurikirana ibyabo ariho bari. Babonye aho babaza. Banyumvira nyine, uzi impamvu se? Mu Rwanda uhari baguha impungure, urarya izo, nuramuka uteye induru ubwo ni inkoni, nta n'ikindi nyine ubwo. Ibuka impunzi zakize za mpunzi urazizi. Ndabarasa nyine uko barekaniwe uburenganzira bwabo. Dore iyi nkuru ya gatanu yo kuwa 6 z'ukwa 5 2021. Abdul Karim, umuhungu wa Idris Deby Itno, yasuye u Rwanda. Wa wundi uherutse gupfa? Uyu Perezida. nguyu, umuhungu we niwe wamusimbuye, uyu akaba murumuna we, akaba ashinzwe ibiro bye, nawe urabyumva. Ni bya bindi bita akazu. Inkuru ikurikira yo kuwa 6 z'ukwa 5 21 yanditswe na Albert Mushabizi iravuga ngo: "Ntiwakunda igihugu wimika akarengane. FPR bahindura izina." Uyu muntu Ibi byavuzwe na Louis Rugambage. Wa. Umugabo n'umwihanduzacumu. None se ubwo kuki rero ni uko wiyemeje kuvuga, uyu mugabo nyine yiyemeje kuvuga ukuri. None se waba warateye agize uruhare aba? Reka tubyihorere, tujye kuri iyi nkuru ya nyuma. Karasira Aimable yemeje ko Bamporiki nta kintu yamwigisha. Inkuru yo kuwa 6 z'ukwa 5 2021. Uyu muhungu nawe arakataje. Akaze yamwigisha iki koko? Arakomeye. Oh, Viya, urakoze ni ukuri, usomeye inkuru nziza zimfashije kunezerwa. Ni byiza. Ni ukuri, ariko Viya, ubu uramutse wemeye tukongera tugakora wa mubano wacu. Umeze ute? Wa wundi twari dufite mbere. Ni ukuri, umwana w'imfura twabyarana njye nawe twamwita The Rwanda ni .com. Nyumvira byose kandi urabigaruye. Oya Viya, nta kibazo. Ntacyo, reka nikomereze imyitozo yanjye. Ikintu twari duhuriyeho ni icyo wirirwe. Viya, nta kibazo, tuzabana uwo mubano, wirirwe. Yego.